Bateruye Murenza Budara. Rayon imeze nk'umuryango wa Ibyo hari tagisi ikibazo. Rayon imeze nk'umuryango wa tagisi za kera. Ariko se. Ngo tagisi za kera zavaga nk'i Huye, ukagera i Nyanza ikakuramo umuntu, ikagera mu Ruhango igakuramo umuntu, ikagera Muhanga igakuramo umuntu. Hari igihe yageraga nka Nyabugogo ifitemo nk'abantu nka babiri, cyangwa igenda itoragura n'abandi mu nzira. Rero nayo iyo uyirebye, harya mwavuze ngo CAF ngo yashyize amategeko avuga ngo iki? Ariko ubundi iyi saison Rayon Sport ikoresha abatoza bangahe iyi saison? Si nka bane se? Bane gusa. Rayon yakoresheje Njye nibuka abazungu Fabian babiri. Rotifi, nibuka Bruno Ferry. Ni bane nyamara. Akaza, oya, nibyo. Kuko yageze touchline nk'umutoza mukuru Feruzi, na Rumami yahageze nk'umutoza Na mukuru, uyu ni Rumami. uwa gatanu. Ni nka batanu. Buri muntu Ni batanu. baza abatoza bicaye kuri touchline ya Rayon bitwa abatoza bakuru, baba ari batanu. Ni umuryango wa tagisi Ni za batanu kera. rwose bayicaye. Niyo mpamvu umwanya wa kabiri ari achievement. Ni Kuko umuryango wa tagisi za kera. Nibyo nawe abatoza navugaga benshi. ko abari kwishima umwanya wa kabiri no kubona itike yo guhagararira igihugu ni ibintu bakwiriye kwishimira, kuko nibyo bafitiye isi kuko Ni achievement. Kandi Ni umuntu yishimira icyo afite, ntabwo yishimira icyo undi. Ntabwo simpamya ko ahubwo umuntu yishimira icyo afite. Icyo abonye. Umuntu, oya, nta nubwo umuntu yishimira icyo abonye, umuntu yishimira icyo amerita. Ariko se Icyo wakorera, ubushobozi bwawe bugarukira, kuko kwishimira icyo ufite, ushobora kuba ufite ikintu ariko Erega nyine icyo umerita, n'ubundi umwanya wa kabiri ubwo bawumerita ko bawubonye. Ubwo rero ntabwo bishimiye icyo bafite, bishimiye icyo bamerita, icyo bakoreye. Kuko kugira abatoza benshi bisobanuye ngo umwaka w'imikino ntabwo waboroheye. Cyane. Ko mwirukanaga umwe kuko umusaruro utagenze neza, undi akaza, umusaruro ntugende neza, undi akaza, Ese ubundi umusaruro ubuyobozi ntugende bwose neza, undi bwagenze akaza. ngira ngo rero n'umuyobozi ni uko. Bisobanuye ngo ni season iba yarabagoye. Ariko pe, wa mugani Kuyibonamo itike Rayon rero Sport- yo gusohoka. Ngenda ndabagarukire, reka bishime uko bagize umwaka mubi pe. Umwaka ubasuragorinze. Ihindagurika mu miyoborere, ihindagurika Yani mu mitoreze, n'abakinnyi, ihindagurika no mu kuri bakinnyi. zimwe. Ngira ngo Aba n'abafana habaye achievements. ihindagurika. Rero n'abavugizi erega rero baronshinze umuvugizi se Gakwaya Olivier se, umuvugizi se muri saison mo hagati yasimbuye Ngabo Robert. Ariko bivuga baninyega, ariko nibyo. Ariko ibyo ni Oya, muri nibyo. Ruvuya Na Wasiri kuri match yasimbuye Ngabo. Cyane. Yasimbuye Ngabo. Kuri match None se Gakwaya se umuvugizi wa Impinduka ziri ahantu hose. Kuri match y'igikombe cy'amahoro bamaze Murebe neza na kugitakaza. jezi erega buriya bagiye bazihindura, hari ama match bagizaga jezi z'umweru, ubundi z'umuhondo. Numva icyo navugaga N'ibibuga bagiye bahindagurana, hari match bari gukinira regional, iyo bateyemo Agasogi forfait. No. Ibintu byabo byose nta musimamo. Ubwo mwihangane, Jangwana arabica. Ibintu byabo bishobora kuba nk'amatike ya Ibintu byose forfait. byarahindutse. Sinzi umuntu nabwiye, ndavuga ni Jangwana aramutse agutwaye icy'amahoro, ujye ushaka uburyo ubebera umugendere kure. Ariko nawe baramucurinze, ariko arimo arabishyura. Abanjureze iki? Bavuga ngo ko arahiriye gutwaye igikombe. Arahiriye. Ati urutonde Erega rwa buriya ngo abareyo ati hari uwa- abareyo, wowe icyo watwaye kiriya uzafata ejo nacyo kikuzanye hano, ngo wowe ntabwo bakibara nk'igikombe ngo Ni cyahataye. iki? Eh, ntabwo nzi ukuntu Ni bakita. iki? Umwanya wa kangahe? Erega niho abantu Si byo ko abareyo niho bakoreye, niho bagongeye muzamu. Cyakora Gato hariya- komereza. Ndetse mubwire, abareyo niho bagongeye muzamu. Urimo uraserebura umwanya wa kabiri kuriya udashaka kwemera igikombe cya pe. Ahubwo Tubwizanye. Kurusha amanota menshi. Ahubwo dore ikibazo gihari. Iyo bigeze ku gikombe bavuga ko turi aba kabiri, bagera ku mwanya wabo niho bavuga ko ari aba gatatu. Urumva ni ibintu, ni controversial, ni ibintu ubona nta logique bifite. Ahangaha navuze nti None se muraserebura, ndabyemera, Twabaye aba ariko kabiri. umufana wa pe Ahangaha bari nta baragaritse. kimwe umubwire. Ruvuya, ikipe ebyiri Iyo statement nyine isubiremo none. Iyo bageze ku gikombe Hari abashobora kuba batayumvise. Iyo bageze ku gikombe bavuga ko Bavuga ko APR yabaye nta iya gikombe kabiri. yatwaye. Yabaye iya kabiri. Noneho bo bagera mu gukina umwanya wabo ntibawite uwa gatatu, Kubera ko bakawita uwa ariwo kabiri. uzabasohora. None se iza kabiri zabaye ebyiri? Hari ibintu umuntu avuga ukabona n'ibyo bindi bavuga ngo umuntu ameze nk'umuntu warangije ariko utarize. Abareba gusubiza. Iyo statement nayo urumva. Club Giant rero ni mbi, Ruvuyanga. Ni kama maji, usipoyanywa utayaoga. APR ni nk'amazi, byanze bikunze ushobora kwiyemera: sinywa amazi, ngiye nywa amata, nywa jus, ngiye nywa byeri gusa, nywa ibi n'ibi n'ibi, ariko byanze bikunze nihagera koga, byanze bikunze ugomba kuyoga. APR rero irakureka, ariko byanze bikunze ni kama maji, usipo utayanywa utayoga. Turazi rero nta kindi ngiye kwivugira, reka tuve mu by'umwanya wa kabiri no kubita umwanya hari abantu b'abashampiyoni mu by'ukuri. Buretse gatoya, wenda tuvuge iby'ejo, ariko Rayon Sport urumva nyine yabaye iya kabiri ku makipe mu Rwanda. Rayon Sport izabona miliyoni 60. Cyane. Gushyira 100,000 byo kwitabira imikino ya CAF, niyo mpamvu mwabonye babara miliyoni 210. Zikaba Barafata 100,000. Bakabivunja, zigashyika mu 150. Shana, imibare yoroshye. Hanyuma bagatanga 60 za FERWAFA, zikaba miliyoni 210 ubu tuvugana. Rayon Sport zifite iyi Oya, wirekeraho. Iyo ni bayashyira kama mu ntabwo Nyarwanda. Ntabwo nshyizemo akadomo. Nushyira akadomo urabyishe ko ntabwo ari byo. Shyiraho akitso ko turacyakomeza kwa kesa soreyo. Ntabwo yabura imyenda, kuramo n'imyenda turebe hasigara, kuko nuvuga gusa miliyoni 220 uraba ushyizeho Imyenda akadomo. bafite sinyizi cyangwa nicyo kibazo.